hari amatangazo ariko n'ibigo bya leta ukibaza se ibigo bya leta cyabanje gucekinga abanyamategeko babyo ibigo bya leta wagiye ubibona kenshi ku wawundi witumba ibutare ko mu bibazo ministante ibishobora kubifite ikingi kitsi nacyo mbona cyari gukwiye no guhagurukirwa mu bintu ibi turimo koko ministante n'ibibazo byinshi urumva rero nk'iki ngiki niba ari byagenda bacumugane ngo bamenene mu ariko ngo bajya kumira ngo bakamira ingamiyanzima wose minister ngamije ntabwo yemereye uko ubuvuzi bwa kinyarwanda bubaho byaba ari byabintu byo byuko tutemera ibintu by'iwacu ubu ntabwo abanyarwanda bavura mibe minisante nikuremo umujinya ikuremo kuvuga iby'itangazamakuru ritari mu nshingano zayo kandi minisante igiye yumva ko gukereya saga mu banyamakuru erega no gutabyemera nabizi kutabyemera itangazamakuru ni force state ni ubutegetsi bwa kane niba minisante ishaka saga n'itangazamakuru ishobora no kuyibona turabasuhuje kandi turabifuriza kugira ibihe byiza mwe mwese mudukurikiye turi kumwe na David Marechal Eugene Sengiyumva David karame aho neza meze très bien ko mbona uri mura tripota telefone uri mura shaka miki ryatangazo oya mwe ngo ritangazo ryo kubika kubika nyina kubika ariko kutari kubika kw'inkoko tangazo nirindi rya ministeri y'ubuzima ndimo gusoma hano shaba dogiteri triti kabayeho triti turamuzi oya uyu muntu wavuraga inyatsi yarumva agatuma n'ibintu bigenda neza bitagendaga neza babandi batanga imiti yongera ibikorwa bimwe na bimwe yego rwose sinakubwira tugiye rero kuganira kuri iri tangazo rya Minisiteri y'Ubuzima ryo ku itariki ya 9 z'uku kwezi kwa 7 2022 ni itangazo ribuza kwamamaza ibikorwa by'ubuvuzi yashyizweho umukono na Minisitiri w'Ubuzima uriho kuri ubu Dr. Ngamije Madandi Daniel iriya M waruzwa ari kivuga reka yego noneho ni itangazo rivuga ko bibujijwe kwamamaza imiti n'ibikorwa by'ubuvuzi rikavuga ko ibigo by'itangazamakuru bibujijwe gutangaza ibikorwa byo kwamamaza imiti n'ibikorwa by'ubuvuzi keretse gusa ngo igihe ushaka serivisi zo kuranga aho ibikorwa by'ubuvuzi bikorerwa agaragaje icyangombwa cy'iyi minisiteri kibimwemerera ngo birabujijwe kandi gutanga ibiganiro by'ubuvuzi cyangwa byerekeye imiti udahagarariye minisiteri ifite ubuzima mu nshingano zayo ubwo bagerageje kuvuga muri makeya ntabwo ndisomye ryose ngo ndisoze kuko nanjye bishobora gufatwa nkaho ni kwamamaza Minisiteri y'Ubuzima nawe wabizira iri tangazo waryakiriye ute ukiribona David ko nabonye komantere nyinshi zitandukanye cyane cyane iz'abanyamakuru n'abayobozi b'ibitangazamakuru bavuga kuri iri tangazo hari wavuze ko ari itangazo ryo kubika ngo ryayobeye muyo kumenyesha yego ni hakuzwe umuremyi Joseph umuyobozi w'ikinyamakuru umuryango akadomorwa akabana umuryango TV njyewe icyo nabivugaho nabivugaho ku bintu byinshi ariko ndavuga nk'utuntu nka dutatu gusa icya mbere cyo nuko atari na Minisiteri y'Ubuzima yonyine ukunze kubona ko hari amatangazo yatangwa n'ibigo bya leta akabona n'ubwo bya binigenga ariko wareba ndavuga uburemere bw'amatangazo ndavuga kuko ndibuka rizwana n'umunyamategeko bita ambassadeur Laurent Nkongore ntabwo njya nibagirwa iteka ikintu yigeze kumbwira mu kiganiro twakoze avuga ati iyaba abantu bajyaga kwandika amatangazo ya leta babanje gucekinga amategeko yose yava akagera yose kandi kuko urumva nko muri itangazo n'impamvu n'abanyamakuru bahagurutse urumva wavuzemo abanyamakuru ba Joseph n'abanyamakuru na Oswakimu ujya kureba ugasanga risa nk'iryinjira n'itangazamakuru rikanerekana ko rishobora no kuharari igihanukiriye ikenkiriwamo n'itangazamakuru ryabaye inkiri mu byo Minisiteri y'Ubuzima yafatira ibyemezo mu cyangwa ubundi so ugabona rero nko kubanza guha agaciro amategeko urumva kugira ngo mu gucekinga aya mategeko uvuge se mbere yo gusohora itangazo ninza gushyiramo ngo media washyizemo itangazamakuru uri Minisiteri y'Ubuzima sibyo media irasoundinga gute birumvikana gute mu itangazamakuru birumvikana bite ikindi abantu bakanareba ubuvuzi bwacu uko bumeze ntabwo buragera hose kuko niba umuntu afite ikibazo akaba ya telefone umuntu yumvise kuri radio n'ubutire cy'ibyose ari Rusizi akavuga nzagusanga he nzagere gute
kugeza ubu nta kitwemeza yuko wenda mu buryo cyangwa ubundi icyamu telefone yavuga ati se n'ubusange ho mvura umuntu ugire gute ibintu nk'ibyo ngibyo nta kitwemeza yuko abantu batanakira kuko badakira ntago babigura urumva uri mu burenganzira bw'umuntu guhitamo ubujya zakoresha sibyo ntabwo nyine ugasanga ntago n'ibyo byose byacekinzwe ye gusivuze si kandi je sivuze ngo n'ibyo byose bisabirwe referendum ngo binyire mu matora abantu babyumva batari ariko ndini faso mu buryo bworoshye kuko mu buryo bworoshye abantu bagomba no kubanza gucekinga ibyo bintu ese reka nkubaze nkubaho abaye nk'ikiganiro ngo bitangwa rero kubaza bitera kumenya urugero reka tujye kinyura mu kigo cyo gitangaza amakuru yego mbere yo gusohora itangazo bakabaza bagateguza abantu bakumva bati munahamagara muvuga icyo mubivugaho abo aba bantu bamamaza n'iki byose bahinduriye aho batekeye imitwe bageze gute bakabashyira hanze zari buzikinjiramo ibirego zakira tukanareba nka kwa kundi bajya vuga ngo barokore ngo basengera abantu zakanyara ari byose umunagashira mu mwuka abantu bakevarizo cases zose bakareba n'urugero ntanze kujya ngo rwumvikane abantu bari kujya kwa muganga bagakira ariko bakabuzwa gukira nuko batindanywe bari muri byo kuba kubita makofe ngo babakure babazimu bagira gute nibi ngibi bakabira bakavuga bati bakuva icyo baturage batabitekereza kubera iki impamvu ushaka iki kintu cy'ambere nagitinzeho iyo udacekinze abaturage ngo nabasobanurire ibi biganiro bihite iyo media banabiganiraho n'iki byose nabo bantu babemvuruve mu byemezo bibafatirwa ndavuga abaganga ubwabo n'abaturage bino mu mukuru abacuruzi b'imiti ikintu kiba gisigaye ikintu kiba gisigaye ni ugukora mu buryo bw'amagendo nuko mu buryo bw'amagendo cyo kora polisi kazabahiga ikazagira gute ibintu nk'ibyo ngibyo cyangwa umuntu amaze gutanga nimero ye n'umuntu yarayitanze bazazisabana WhatsApp ziriho ku buryo cyangwa umuntu ufata umutaka wita wendi ibijumba ibijumba bikizi ntuza bikizi inzara bakatajya kubiha amakode atazwi bivuze ngo rero hari amatangazo ariko n'ibigo bya leta ukibaza se ibigo bya leta cyabanje gucekinga abanyamategeko babyo ibigo bya leta wagiye ubibona kenshi ku wa wundi witumba ibutare wandikaga itangazo ngo kutagira mituweli ngo no kwiyahura no kugira gute wigeze kubona umuyobozi usoma icupa utarishyura mituweli ngo niho gusoma urupfu wigeze kubona umuyobozi w'ibitaro bya Ruhe wari w'ibitaro bya Ruhengeri igihe mu gihe cyatambutse yemeza ko nta muntu ukwiye kuza adafite ni address yari yemeje n'amakaruvate nk'ikintu ukibaza umukozi w'ibitaro ugiye mu bitaro bya Ruhengeri wasanga abantu bose batamirije amakote hanyuma na wa undi jundi wanditse itangazo ngo birabujijwe ko abaturage bitwaza inkoni baje gusaba ubu serivisi ku murenge ngaho tekereza niba se ari urwego rushinzwe kubahiriza amategeko iyo nkoni uramutse uyikoresheje urugomo kuri mugenzi wawe niba ari umuntu ugenda n'umugabo kutabona agenda ayicumba niba se umuntu afite ikibazo cy'umugongo agomba kuza gusobanura negative ngo urabona munyendana umugongo kandi n'ikintu kiri confidentiel cyo utagomba no kumenya so tugira aho ngaho rero rwose ikindi cya kabiri nshaka kuvuga iri tangazo rifite uburemere busa nkaho bwigira nkaho aribwo bwa mbere itangazo risohotse donc icyo ni cya a b rifite ishusho rifite perspective nkaho ibintu byari byemewe rikaba rije kubihagarika ariko ntabwo ibintu byari byemewe n'ubundi urumva nubundi kandi sibwo bwa mbere niba ari minisitiri itangazo ndiheruka bwa mbere na minisitiri Gashumba minisitiri witwaga Ntawukuri ryayo niho bwa mbere naribonye ngaho tekereza w'ubuzima araza haza binagwaho nawe ararisohora na minisitiri Gashumba yaragize urumva na minisitiri Ngamije arabisohoye urumva na igisigire kazayisohora so ukavuga uti kuko reka nkubwire kare nkiri kuri kimwe cya mbere igihe kirageze ngo abantu bakore mu buryo bwubaha amategeko nta kigo kitagira bari ofisa urumva kuko minisante ifite n'ikigo cya communication gihambaye urumva ni santire ikomeye niba haryacyamo bwana Marike sinzi urimo ubu ngubu sinzi urimo harimo Julien urumva ukibaza by'ukuri nk'ubu abantu baba bicaye bakabiganira bakavuga bati se bizasakurisha abantu gute kimwe ni ukuze kumbaza n'icyo gusoza ikiganiro ko mu bibazo minisante ibishobora kubifite ikingi kitsi nacyo mbona cyari gukwiye no guhagurukirwa mu bintu nk'ibi turimo kuko minisante ari ibibazo byinshi urumva rero nk'iki niba ari byagenda bacumugane ngo bamenene umubu ariko ngo bajya kumira ngo bakamira ingamiyanzima simbize so ni ukuvuga ngo itangazo ubwaryo ngiye impamvu ndifata mu buryo aralegere nuko no muri byo ribuza bisanzwe bibujijwe si byo ahubwo abantu bagakwiye kumenya impamvu ikintu kibujijwe kigakomeza iyo persistance ikabaho nyantanga urugero uribuka bakora ino mihanda no mu pasiparume ava kuri airport road ino muhanda bita umuhanda wa AU kera buriya kuva Prince House kugera kwa Rando wasangaga nta nzira y'abanyamaguru rimwe
kuva kwa rando kugera ku gishushu gasanga ntanze abanyamaguru rimwe noneho kuri ziriya biriya byatsi imikindi yirimo habaga hero code defense ateye umukindo habaga hero code defense muzabana kwambuka uzi ntambara habaga hero sport ya kinyana pere babuza abantu guca muri passparum ariko ngo umuntu agirira mu mujyi wa Kigali avuga ati hari ahantu akunda guca abantu mwe muzashyira inzira z'abanyamaguru noneho muhakure hero code defense mbajye babona aho bambukira urumva ukuntu abantu babahanga bakora nabandi nabahanga simbabuje ubuhanga bwabo ariko gukemura ikibazo iteka ntago ari kubaninga ibintu ngo ushire ubibane rwose sibyo nima concertation y'ibiganiro nicyo kintu kiba gikeneye mu buzima bwa buri munsi kugira ngo uwo munyamakuru kuko reka nkubwire nk'ikintu nkubwire wenda ntanakomeza byukuri karineja mu gihugu giteye imbere turafata ibintu bitatu mu gihugu giteye imbere ntabwo bavuga ngo uko umuntu wese aguze imodoka kuko waguze imodoka wayigize yawe ngo ubu cyugende ukubonye kose hari izo rules abantu bagenderaho mujye bagendera ibumoso ni ibumoso ni bari sansi ni kende sansi ni kende kiniki mujye kugiteye imbere ni byinshi wavuga ntabwo ugenda ngo ucome ku muriro ngo nuko wanyuze ngo unyuri wawe hari ibigo biguha umuriro bikagira gute ibintu nk'ibyo ngibyo by'ukuri iyo urebye bano bantu n'ubundi bamaze ibintu by'ubuzima pe sibyo birimo akajagari gakomeze cyane nta n'ikibazo nana kigeze kuri minisante kugeza kuri isaha urumva ahubwo minisante buriya cyane riratangaza ukuntu ryandikanye ikintu kimeze nk'umujinya nimeze nkaho ari umuntu wabakibaye akavuga ati ariko mwarakererewe nimwe soko ya kakajagari iyo mibitangira kera icyo gihe cyaba binagwaho ibintu biba byagiye no ku murongo ni itangaza ubona rigaragara mu mujinya uhambaye bigaragara ko ari nka kwa kundi wowe ushobora kutivuza indwara ukazayivuza yarabaye kronika kandi yaragomba yarabaye kanseri urumva kandi bakakubwira ko yashobora gutangirwa kera n'iki n'iki bintu nk'ibyo ngibyo wowe rero ugahera aho ngaho ukagira gute minisiteri y'ubuzima uko yagiye izamuka mu iterambere mu bikorwa bigaragara bitandukanye twemera rwose ndetse umuntu yatabura no kwa producer kuri minisiteri y'ubuzima yagombye kuzamukana neno n'ikintu gisa n'ikyevita n'igipreventinga ino nkubi iriho uyu munsi bikaba byahawe umurongo kera ni ibintu byagiye mu buryo ariko nanone no kuba ritangazo ribyamagana ntago ari ikibazo cy'aba bantu cy'itangazamakuru si ikibazo cy'abaganga ahubwo ni ikibazo cya bise minisiteri y'ubuzima na kifite isoni kitabihaye umurongo urimo kureba kuko duvugisha ukuri ikindi kintu cyaka none se Dr. Ngamije ko atamaze igihe gito muri iyi minisiteri ubu nibwa byibutse kubera iki hari ikibazo dukunda kuganira muri cadre politique kandi urabyibuka reka nkikwibutse niba utakibukaga ikintu cyuko ikintu cya continuité d'administration hano gikoze kugaragara mu nzego za leta mu Rwanda ikintu discontinuance ukabona umuntu okay nibyo udakomezanya ku byo mugenzi wa yubatse ngo none ahubwo uharanire kubiza ubu ngubu iri tangazo ryo kunagomba kuryandika ndiba abo mu ministeri y'ubuzima navuga ngo dushingiye reference par ibyo baruwa ya ministeri yo mu mwaka wa 2011 no kubyagezweho ku gihe cya madame Gashumba niki niki twongeye gusubiramo ibi nibi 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 wari gusanga rifite uburyohe ntirize nk'ahari rishyashya rikaza risa nk'iryakomereje kujya abandi batangiye urumva no ku ngamba abaganga bari barafashe n'abanyabuzima ndabyukije bari binakomeye babahaye n'amategeko bagenderaho n'iki byose nibyo babasaba ariko nk'ubu ngubu urabona bije ari bishyashya birakubise birahinze biragiye uzagira ngo se biraza guceceka baramamaza ashobora kuza kureba ubuse ubuse ntibyari bishyushye ibintu nk'ibyo ngibyo cyo navugaga ni iki ngiki rero nicyo cyo kuba abijyanye n'amategeko consultation abantu bakajya baganira urumva cyane noneho niba ikintu gisanzwe kinabujijwe nibakizera nk'ikintu gishyashya bajya mu ministeri y'ubuzima gashya ije guca ibintu kandi muri bisanzwe bitemewe hanyuma ari akantu ushaka kuvuga ngo nonece guca umurongo kandi atumye nkubwira ngo turaganire kuri ino topic hari igihe ubona hari abantu bakora mu bintu bimeze nk'utari umucyo bijya gusa n'ubucakura n'uburyarya buriya baravuga ngo ministeri y'ubuzima ngo ntabwo ubuzima ngo ibintu byo mu buzima ngo byamamazwa ngo ntibigira gute n'iki ngiki ariko bigakorwa mu buryo bw'itekinike bundi buhambaye mu nkuru byo bita z'amasupplement ziba zaguzwe urumva nyongera miri supplement nacyo urumva tubitware gutyo noneho izo nkuru zicuruzwa ngira ngo simbize ntabwo n'ubuvugizi wa rabisi ariko nabushobora gusanga nabo ibintu nk'ibyo babikora cyane ryo bavuga byemewe wenda bavuga bashaka ko bazajya bakora kuvuga ngo ikigo nticyamamaza ubu tuvuga yuko nta nkuru yaba audio yaba visuelle yaba inkuru yanditse tuzongera kubona inkuru zitaka kandi zisingiza amwe mu makirinike ntashaka gufuga mu izina kugira ngo ntiteranya na banyirayo kirinike zikomakomeye ubu ngubu tuvuge yuko ibyapa n'iki n'iki byose bivuga iby'ubuvuzi bizagira gute bizakurwaho ese ubundi uribuka minisitiri w'uburezi iba ari muti ninde umwe wigeze kumena telefone z'abana rutayisire ni umuntu umwe muri abo ngo wafashe minisitiri
abantu bakwiye je sinde mpavu niki cyo vuga ngo muri santa ntago bamamaza niba kitanashaje ni nacyo muzo no yurebye nko muri tweet ya Joseph urumva ati ni itangazo ryo kubika rya yobeye mu yo kumenyesha tagenga RMC PSF RDB ministeri y'ubuzima n'inzego zishamikiyeho na parirwa y'u Rwanda kuvuga ati ko tubona inganda zikora imiti ziyamamaza kuri chaîne zikomeye z'ibinyamakuru mpuzamahanga nka za France 24 n'ahandi kuki twakomeza gufata ku munwa ibyo mu Rwanda ngo tutabyamamaza no kuvuga ngo ugiye nko kureba uwo modeli wo kuvuga ngo just muri sante ntago twamamaza icyo bintu kuki abantu kuki iki kintu gishobora kugumeza kuba statique n'ikiba dynamic ngo ukiganire koko hakarebwa ibyo kwamamazwa koko nk'uyu muntu avuze ngo gihe ngurabona ngo byo gutara kabayo ngo nkiza ngo kanseri ngo nkuko zimya buji ngo diabete zigakira n'iki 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 ari no nabonye ngo utanga imiti yongera ingano y'igitsina urumva usuga menya bibaho ako suga cyongera kubona kinganya na huye cyangwa na munkigari byagenda gute nuko saka bigasa ko nkate ari utwa gatiriti niba sigaye bahese imbizi yabaga yamana ibipapuro ku biti byose nacyo kintu ndimo kuvuga ngo minisante ni kuri mikino giza n'umujinyi urumva ibe flexible iganire n'abantu kuko ibidakwiye birahari ni byinshi kwizeza umuntu ko yakira indwara iri chronique chronicoma scientifique urumva inabaganiriza bari abantu babwira ati ibi rwose murabeshye niba bangwa kiza sidango bandi hano bisanzwe twa mahoro ba mahoro tuzobazimiriye ngo bigitarama ibintu nk'ibyo ngibyo sasa ibintu giye kuba static sibyo niba no kwamamaza gushoboka ibintu ABCD wese urambwira ngo ufite reflexologie ngo ntabwo uzabamaza gukubera cyangwa sauna massage sauna massage ngo ntuzabamaza gukubera kereka ahubwo nyamiza kandi nabyo biri parti y'ubuzima noneho mbwira wese minisita ngamije ntabwo yemereye uko ubuvuzi bwa kinyarwanda bubaho byaba ari bya bintu byo byuko tutemera ibintu by'iwacu ubu ntabwo abanyarwanda bavura mibe none se abavuzi bagakondo ntabwo bemewe bafite ishyirahamwe se nabo ndi cyukora baranditse itangazo ryandikanye agahinda nabo murabona ntimuzongere rwose ministeri yatubujije byakomeye n'iki bintu nk'ibyo ngibyo n'iki bintu nk'ibyo ngibyo nabo nibo bavugizi babo bavuze kandi bitunze benshi ibintu byose bihawe umurongo byagenda neza minisante nikuremo umujinya ikuremo kuvuga iby'itangazamakuru ritari mu nshingano zayo urumva ahubwo yicaze babarore baganire yicaze barushinga yego muri RGB baganire urumva barebe bahane imirongo y'ibintu aho byagomba guhera naho bitagombye kurenga urumva ariko bareka abantu bakora akazi kabo none se reka nkubaze nkuko Joseph yavugaga ko ahandi bishoboka kandi bigashoboka ese WMS bivugaho iki umuco nyarwanda wewe ubivugaho iki ibintu nk'ibyo ngibyo umuntu aritangira umuti wo gutanga akabariro ingugu zari zarasenyutse noneho bikagenda neza bagashima kuri telefone ibintu byaciyemo none se itangazo riraza gukemura iki sasa ikiza gutera ikibazo ni kingiki rero birakorwa magendo bikorwa rwihishwa usanga ahubwo no dirifazo clandestine usanga kugira ngo ibintu bigende neza bigenze nabi no kurushaho kandi bishyirwa ku mucyo bigashyirwa ku mugaragaro bigahabwa imirongo byari gukora neza kuza kwishyiramo imbaraga zingana gutya giye muri abakozi zidanakenewe hanyuma David ku ruhande rw'itangazamakuru ku ruhande rw'itangazamakuru minisante yinjiriye itangazamakuru kandi nayo minisante hano ku itangazo tubona yirefera ku mabwiriza ya ministeri yo mu 2019 buza kwamamaza icyo umuntu yavuga ahangaha ntarwo nshaka kuhatinda kandi nja kuko kwamamaza bashobora no kwamamaza ku byapa bakabaye bujeje bita no mu murongo wacu w'itangazamakuru ariko itangazamakuru se ritagira ministeri nyine rega nimo buriya aba ministeri iyo tugira iyo rigira ministeri aho ufata itangazamakuru gushyize ngo muri RGB rihuriyemo n'amadini rihuriyemo na society imitwe ya politike n'iki nange gukoresha ikinyarwanda kigoye abanyamakuru bazageza babone ko bakeneye na ministeri ushobora kudisikasinga about ikintu nk'iki ngiki na ministeri mugenzi we yakigira no muri kabineti ese iyo kesije mu itangazamakuru ibe defandwa nane ubona ministeri ngo uroko government yazazanye fayide n'ibyo by'amadini n'ahageze n'iki byose iyi tangazamakuru iri no muri tiruwari yo hasi azayikurura ryari n'abanyamakuru bashaka babyumve babyemere bakeneye nabo abantu bari ku rwego rwo hejuru bashaka kudisikita ikintu nk'iki ngiki bakavuga atariko twebwe tubatije uwemeye umuntu aje kwamamaza ndamwiba mikoro kubera iki kataje gutukana ntaze kujya gutura nk'ibyo ngibyo ariko tunashyiramo na component ivuga ngo ibintu birimo n'amafaranga urumva pardon ibintu birimo n'amafaranga kandi itangazamakuru ribeshwaho n'amafaranga gusa ntabwo amafaranga ya password yo kugira ngo abantu bagire ubuzima bubi urumva ariko noneho yari isanzwe rinataka bwa bukene rinataka na bwa bukene niba hari ibiganiro byinshi ntekereza ko muri media byajyaga bitangana n'ayo mikoro
harimo ntuze kandi minisante igiye yumva ko gukereya saga mu banyamakuru erega no gutabyemera ndabizi kutabyemera itangazamakuru ni force state ni ubutegetsi bwa kadi niba minisante ishaka saga n'itangazamakuru ishobora no kuyibona yayibona rwose none se minisante yagera kuki idafite itangazamakuru mu buryo umwe cyangwa ubundi none ntakantu nashatse kuvuga ntaza kurenga rero none urekana nakuvuga no kumugaragara n'impamvu yo kurya n'indimi uzaza kurebone amaklinike y'abakira akomeye uzaza legacy zandi yandi bose n'ikintu n'ibyo ngibyo ubone inkuru zabo zirandikwa mu munyamakuru bikomakomeye bazanye icyuma kivura ibinibi kivura ibintu ibinibi ikanombe nibazanye icyuma ngo niba ari kivura kanseri tugere tugifotore izo nkuru nyunganye narazikoze Rwanda Forensic Lab iri muri sante ifite n'ibifite no kubyapa kubyapa ibyo ku matara yo ku muhanda ubuse Rwanda Forensic Lab ifite ibyapa ku matara y'amapoto barabara imanuye ntabwo se ntabwo tubibona ariko se none warakagiye mvuge ntaza no gukereya saga itanakenewe bitwaye iki kumenya ko Rwanda Forensic Lab ikora DNA ikora iki n'iki bintu nk'ibyo ngibyo bitwaye iki ko umuntu yavura mibe afite license akayamamaza sibyo icy'ingenzi nuko hajya hizo rurus uhabwa umuti bigenze gute binyura mu henzira hakajya no kureba abo bavuzi babyita supervision bro babyita supervision muri minisante bibamo burya byo bita supervision ya interne ya externe none hakaba na board ya supervision mu bitaro bya karere isupervise ibyo byose ese kube iki tutatera imbere ngo tuvuge ngo ku bitaro bya karere muri ya supervision hagiyemo na supervision ya traditionnel bakayemerwa bakongerwamo nabo ku buryo nabo bakareya board isupervisor minisante kayishyiramo amafaranga urumva nigeze kuganira n'umuntu umwe ako sima mutaganira Dr. Felix ariko ntago ari muri ibi turimo kuvuga umwe ukura amenyo oya Felix no akunda gutanga ibiganiro ubyane no kubona centre de la prédiction kuri cyangwa stare nkunda kubamona cyane Felix yigeze kumbwira ikintu tuganira ariko ntago ari mu kiganiro cy'itangazamakuru ambwira ko ari igihugu kimwe yambwiye umwanzi ari muri Kenya ukuntu ari nk'ukuntu iyi inkunga zije zihabwa serivisi nyine nka Amerika itanze nk'inkunga n'urugero ko muri Kenya bayigabana bayihana n'abo muri secretary privé urumva ntabwo leta iharanga ibitaro by'akarere ngo ikindi kibintu nk'ibyo ngibyo niba ari byose bigenda muri prive mwese kuko ni mu mukorera igihugu mwese wowe ibyo ushaka kukubwira ahangaha ariko hano ubujya kureba usange iri tangazo rirasohotse ibitaro by'akarere mu mihigo umuhigo niba ubaka ibitaro bya munini barabifotoye bati bitangaza serivisi zinizi nabo kandi barabyamamaje urumva ariko wowe mu prive no byubaka kuri mu Kigali usange iryo tangazo rirakubana kandi leta yikomeze kubyamamaza yabyise imihigo wese uzababyomemaza wabyise iki urumva aho ngaho atarimo ikintu mu yakute justice leta ntabwo izaba uko yamamaza ibyayo ibyita amaze bishaka ariko abikorera barabani sasa rero minisita ngamije navuga ngo nashyiremo imbaraga pe mu mujyo w'ibyo ashaka gukora no kubuza akajagari muri ubucuruzi gende naho mpagaze ariko uyu munsi ni umunsi wo kubiha umurongo kugira ngo aho bikora bikore neza aho hari ibyo ubushalirata no kubeshya no kugira gute biveho ariko bitavuyeho karema ngo bavuge ngo kwamaza birabujijwe ahubwo bavuge bati ese ubundi ibyo twavuga mu kanya gatambutse abantu bo bamamaza reka ntabwo banarinjije kandi we ko bamwamamaza akaza nta checking ntibare none se batagize ababo bakongera kubona abantu hari ahantu hari umutanzaniya umwe babashaka bavuye kumwamamaje hepfo y'ibisima narahatuye haba hari umurongo atangana nimero ko abantu akanabasubizayo ko bagaruka kandi umuntu akaza kubona yarakize yaraje aho ngaho ataragize sasa ubanza no muri Afurika dufite ikibazo cyo kutemera ibintu byacu gihe abantu bajya mu Bushinwa bavuga yuko nubwo Ubushinwa bukora ibintu byinshi Abashinwa bari ku rwego rwo hejuru mu kuvuza ibintu biri natireri yego ubuvuzi buri traditionnel bwabo pari y'ibinini n'iki byose urumva ariko bakaduhambira imifu ibintu z'imizigo y'ibinini bakatwohereza bakoreza n'ahandi hantu ku isi natwe ni igihe kigeze kugira ngo tupfe kurenda bwabo kubona abantu bajya bavuga twumve ko ibintu byacu ari bizima nubyamamaza ntitwaye iki kari ibyacu ahubwo minisante kabe ko biworking ahubwo minisante niyifate departement ni créer departement ihambaye y'ibintu biri traditionnel urumva ivuga itero dore mwebwe muvuza ibyatsi cyangwa biranasanzwe ariko ibyongeremo imbaraga mwebwe muvuza niba nabarutanga bazajyamo simbiza cyangwa inyunganira mbaraga z'abagabo n'abagore urumva rwose bakavuga batahangaho bigenda neza bigacamo iyo byagenze gutya n'abajya buhamya bwo temonyaje yabamo urumva wamaje kuri radio ariko abantu bakarangirana ubuge nayo ni undi buryo bwo kwamamaza wate nagiye ahantu mfite ikibazo kinini iki ariko ndakira gucyo nagurisha ibintu nk'ibyo ngibyo minisante aho kugira ngo nikore nk'aba bantu bashyize inzira z'abanyamaguru muri za pasiparume urumva aho yita ko hari ikibazo ntihashyire urwego rubishinzwe aho yita ko hari ikibazo yashyira urwego rubishinzwe ishyirimo abanyamategeko njya mbona mu by'amafarumasi iyo baje gusuperiviza hakunze ko harimo n'abo urwego rwa RIB
mu kipe abantu ba FDA urumva nyine ministere ibikore gutyo nari bizageraho gira abatibita bafite abahanga mu by'ubuvuzi mu by'amafarmasi mu by'imiti babyize bakore investigation muri zo muri scientifique muri ubwo buryo bavuge bati rero wewe no gupfundikanya ntibishoboka ibi no gupfundikanya ntibishoboka urumva ariko ibi ngibi biremewe muri Korea ibi biremewe he nibunaka ibi biremewe rana uko byakora uko bya wakinga muri Korea no mu Rwanda bya wakinga uko bya wakinga muri Congo naha bya wakinga uko bya wakinga hano irubavu ni rusizi byakora nimbara kubona umurongo amatangazo ubwazikura sibyo eh je no kumbibona hanyuma twarebye kwitangazamakuru tureba kuri minisante itangazamakuru n'ubukereya saga iraho ngo gusobanya ngo bagira numwikomo tureba no kurangira itangazo nk'iri bwo ryagira ingaruka cyiko baturage itangazo nk'iri ntabwo ryabura kugira ingaruka ku baturage kuberako niba umuturage yumvaga ikintu akanabaza akanasobanuza rega buriya abantu basobanuzaga no bavuga ati baciye amazi mwebwe nibyo muvuga ntabwo ari byo noneho ahubwo bagiye kujya bishora mu bintu batanabonye n'umurongo wo gusobanuza usanga bararangirana bagira gute kandi yarashobora gutelefona bwo abaturage tuzu ubwenge uko arimo gutelefona kuri radio akuvuga ko arimo guteka imitwe pe akavuga ati sinkinyo ntwika amafaranga yanjye cyangwa kuko cya kiganiro kiriho bikaba byatuma uwo bitaho wakinze aburira abandi agahamagara umunyamakuru nka wosuka kima akavuga taro abantu ntibazababeshye umwana wanjye namuvuje imyaka 3 ntiyakize noneho temonyeze zigahangana muri tangazamakuru zamara guhangana umaking a choice ese reka nkubaza minisante bari mwe bita bababuro bamwe bavura kuri telefone kajya no gufata imiti kuri farmasi Babir bo ntago bagira ntago babyamamaza ubuse zipure ntago bazamamaza itwara amaraso yashyira intuzi ngo abantu bamenye bati nimubona akadede gatwaye amaraso kajyanye ku bitaro ukikanga nimukazagahanure nimuzikanga nimuzagire mute ariko nibyo nakubwiye ngo nibiza biri mu nyungu za minisante uzajya ubona ibyo na sapure na publicity zirakorwa no kubusanga n'ubwo zari zubujijwe ariko mu yandi mayeri ukabona inkuru irimo kuvuga ibitaro irimo kubura ipfuka clinique neza irimo kugaragaza ikindi iki kandi zanishyuwe ngo ntibyemewe ngo ntibyize gute ibintu nk'ibyo ngibyo kandi imagine minisante nishaka ukuntu ivuga iti noneho ntabwo tubaniye kwamamaza ariko ibi byose don't touch ntimuze kubeshya abantu dore aba scientifique bacu bicaye aba gakondo baricara bakora difaso consensuel k'iki kintu kidakunda bagikure mu cyamamazo cyane cyane nka bandi bamaze ngo bavure indwara nizabaye chronique urumva izabaye ngabona batekereza harimo amafuti menshi rwose ariko ntago ari impamvu yo kubuza media gukora kuko niba tereka ngo media ikore bigiye kuba magendo cyo gukora hari abazabifungirwamo wenda ariko bo bazakora kuko n'undi minisante yabujije gukora ahubwo usange kwa gushaka address ushatse n'ahatariho urugiye gushaka muganga nyawe kwirebero kubera kugenda iyo urari bwabaye bwinshi umuntu akujyana kugisoza hatariho usanga ugiye ku muganga utariwe kandi washobora kugenda mwivuganiye wamuhaye na nimero uzi n'uwo ariwe ibintu nk'ibyo ngibyo so ministere rero hakeneye supervision zihambaye mu kareka abantu bagakora kuko nawe mu ministere wakubise niyo rimwe wa muntu muri lebo wambwiye wamenye amatelefone igihe kaje kugera aho abana bahabwa laptop pa charity urumva ndibwira ko no mungu leta ifite ubucu yaha umwana wese smartphone bakazeho umurongo nazo kugira ngo zitadiranje amashuri so ibintu birahinduka kumva ko kera ngo byaze umuntu akamamaze mu buvuzi ibintu byarahindutse mini sante nishyira agapira hasi ireke media ikore kandi reka gukereye ikibazo hagati yawe na media kuko ndabizi ntabwo bose byabahira rwose media itari mu itangazamakuru nta n'interview ifitemo erega itanga buriya na sante igira ingingo zigeze kuri zingahe igenderaho mu buvuzi nabo nk'uko uzi nako tugira amategeko tugira mu itangazamakuru nabo bagira amahame bagenderaho ihame rya mbere nibyo bita kuvura indwara no kuzirinda irya kabiri nibyo bita promouvoir la santé urumva donc guteza imbere ubuzima harimo nibyo ngibyo by'ama education n'iki byose bintu nk'ibyo ngibyo icya gatatu niba nibyo bita surage de la souffrance kukubuza ko abantu bashobora gukomeza kubabara urumva bitewe n'indwara donc mubona imiti igabanya uburibwe igabanya ikindi donc ukagira indwara ariko ntigutesetse nitugutesakara kandi ubuganga buhari sasa urumva ko iyo ngingo yo hagati yo gupromoting ubuzima icyo gihe ministere bishyizemo akantu kameze nk'akagobeko na media abajemo media media kandi kadakenewe urumva niyo mpamvu nyirana na ministere ifite cya kigona kubwiye cya Amerika cya communication cy'itangazamakuru so nkavuga ngo rero ministere yatangazo riranye kandi kimeze nk'umujinya w'ibintu byananiranye kandi bitarimo ariko hagakubitwa iminyafu abazira ubusa media yo nivuga iti ariko kandi na media niba ikibazo nk'iki kibayeho ireke kugomeza kwijujuta nibyo nimo kubona ku matwi tana hose niba tumize ministere ministere w'ubuzima baba bagakondo niki barebe za societe civile babahuze
niba bamara kubahuza bari ikintu kivamo nge nemera yuko aho ibintu bibigeze ahanga nta ibintu biba byari byarenga igaruriro abantu bakomeza kubiganira ariko minisante ni ifunga gutiga fungamo kadena ingufuri twebwe tuzabafunga midite tuzabikora n'iki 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 byose bazisanga muri mainstream media byanze urumva ariko social media nayo se dushaka gukontrola zimwe zikora muri America zikora muri Sri Lanka n'andi hose basanga n'ubundi abantu bazamamaza kandi batazifiteho n'ubushobozi bwo kuzibuza none se umuntu nakareya group ari muri America akavuga ati wowe muri France nkorera social media ndagwa na numero shiraho ne bazamukontrola batakataba ari ku butaka bw'u Rwanda na ministeri kugira n'ibihe tugezemo hari ibintu ishatse gushaka gushyiramo imbaraga itanafiteho ubushobozi urumva kuko ishobora kugira ubushobozi mu Rwanda ariko ibira handi ntabwo yabishobora David reka dusoza urakoze cyane urakoze cyane